TV. Muze tubane mu gukora iyi smoothie, ikinyobwa cyiza, ikinyobwa cyuje intungamubiri, ikinyobwa waha umwana wawe akabyibuha, yewe n'abantu bakuru ntabwo bahejwe. Muze rero turebere hamwe, ni ikinyobwa cyiza kabisa gikungahaye ku ntungamubiri zitandukanye. Tugiye gukoresha rero ibikoresho bitandukanye, iyo ni itende turi bwifashishe mu gukora kiriya kinyobwa cyacu, muze tubane tugitunganye. Ako gatasi rero karimo ubuki nabwo turi bubukenere, hanyuma naho twari twakoresheje inusu y'amata n'imineke ngiyo. Muze rero tubane, ntibibagirwe gukora subscribe. Icyo cyuma ndagikoresha mu gutunganya izo mbuto, icyo kiyiko kiraza gupima buriya buki. Muze tubane, mukore subscribe bantu b'Imana, mukomeze kunshyigikira. Turabanza rero hano dutunganye ririya tende ryacu, riba rifitemo utubuto mo imbere, turabanza tudukuremo, tuba dukomeye ntago watublendinga ngo bikunde, sibyo? Turadukuramo twakwangiza, ubundi dukore ikinyobwa cyacu. Umuntu w'Imana, dore ngaka akabuto ukuntu gakomeye, karakomeye cyane, kameze nk'igiti. Bikore ab'iwawe bazishima, abana bazaryoherwa. Twakomeje gutunganya rya tende ryacu, dukuramo turiya tubuto, dukuramo turiya tubuto. Abana barabikunda cyane kandi bituma babyibuha, bituma babyibuha. Rero ufite umwana ushaka ko ibiro byiyongera, mukorera iki kinyobwa cyitwa smoothie, banana smoothie yakoreshejwemo imineke. Twakomeje gutunganya rero itende rimwe ku rindi, dukuramo turiya tubuto nk'uko muri kubibona. Sorry. Aho twari dusoje kuritegura, tuhita tujya gutegura iriya mineke, turayitunganya, tuyitonora, tuyikatamo, tworohereze akazi blender. Twari turi gutunganya iriya mineke nk'uko muri kubibona, tumaze kuyitunganya tugiye gushyira muri blender tubisye, biraza kuvamo ikinyobwa cyiza cyane kiryoshye. Nagushishikariza nawe gutunganyiriza ab'iwawe, uba wizeye isuku yabyo ko wabyikoreye. Hariya nashyizemo imineke n'itende, mpita nshyiramo inshyushyu, ngiye gushyiramo ubuki. Ubuki napimye ibiyiko 2. Nkwibutsa ko udafite itende wakoresha ubuki rwose ntacyo bitwaye. Hariya namaze kubivanga mpita ncomeka blender yanjye, ndavuga reka tubisye tuze kureba result, tuze kureba ibiza kuvamo. Aho twari turi kubiblendinga, babwira ngo muze dukorane iki kinyobwa rwose. Ndabisya nitonze, maze kubisya neza ku buryo byanoze, ndabibona ngiyo aho ngaho smoothie yacu yatunganye, ikinyobwa cyiza, abana baracyishimiye, nawe wabitryinga, ni ikintu kitagoye cyane kubikora kandi bifite intungamubiri. Ku bantu bashaka na smoothie zigabanya umubyibuho nazo tuzazikora tuzibereke, hano twahereye ku zatuma abana bacu babyibuha bakagira umubiri mwiza ndetse n'abantu bakuru bakabinywa. Icyitonderwa, udakunda ibintu by'isukari cyane, washyiramo itende rikeya kandi utarifite wakoresha ubuki nabwo nta kibazo. Ciao ciao, ibiganiro byo guteka no kurya n'izindi nama ni kuri Chouchou.